birashoboka ko ari bwo buryo uvugamo izina ryanjye. bishoboke ko ari bwo buryo ukinamo umukino wawe, ariko ni byiza cyane. Gusa sinigeze menya umuntu nkawe. Yewe ariko ni byiza cyane. Gusa sinigeze ndota ntari kumwe n'umuntu nkawe. Kandi numvise urukundo ruzira rimwe mu buzima. Kandi nzi neza ko ari urwo rukundo rwanjye, kubera ko ndi mu murima w'ibyishimo. Abantu bose bifuza kuba waba uwanjye. Kandi ndabibona mu maso yawe ko ari iteka ryose. Mba numva ari byiza iyo mbona umwenyura. Mba nkwifuriza kuronka igihe cyose. Nyina n'Imana ko hari igihe umunsi umwe uzaba uwanjye. Umva, nkwifuriza umudendezo igihe cyose. Ntekereza ko ari weho uwanjye. Bikaba bintera guhumeka insigane. Umva, iyo unyitegereje sinigeze numva ko ndi muzima igihe nabaga ntisanzuye. Ikindi kandi iyo bagurimo kundeba numvaga ntishimye. Gusa numvise urukundo, gusa bizira rimwe mu buzima. Kandi nzi neza ko uri uwo nkunda wanjye, kubera ko ndi mu murima w'umudendezo. Buri wese aba yifuza ko waba uwanjye. Kandi mbabibona mu maso yawe ko ari ubuziraherezo. Mba mfite akanyamuneza iyo mbona umwenyura. Mpora nkwifuriza ishya n'ihirwe igihe cyose. Nyina n'Imana ngo umunsi umwe uzaba uwanjye. Mpora nkwifuriza ishya n'ihirwe ibihe byose. Yewe n'uburyo mu muyaga ugenda. Umva, ntabwo uzamenyesha umukunzi wanjye, ariko icyo utazi ni uburyo mu muyaga ugenda. Umva, ntuzamenyesha umukunzi wanjye ibyo, kubera ko ndi mu murimo wa dandelions. Mba nyina n'Imana ko umunsi umwe uzaba uwanjye. Kandi mbabibona mu maso yawe ko ari ubuziraherezo. Gusa mba numva mfite akanyamuneza iyo mbona useka, iyo mbona umwenyura. Ko ngomba gukina n'umuntu w'agahebuzo iteka ryose. Nyina n'umugabo w'agahebuzo iteka ryose. No, ndi mu murima w'umugabo w'agahebuzo. Buri wese aba yifuza ko waba uwanjye. Ndagushimiye. Yino ni channel YouTube yitwa God is Grace to Benjamin. Have been your Uwingabire Jean Bosco. This is a nice song that we have been listening. As Harvester.